Mu mudugudu mwiza wo mu Rwanda witwa Isangano, habagamo umwana w'umuhungu witwa Mugisha. Yari umwana ukunda gukina umupira, kwiruka mu misozi no gukora ubushakashatsi nyuma yo kwiga. Ariko Mugisha yagiraga ikibazo kimwe gikomeye. Yakundaga gukurikira ibyo abandi bakora n'igihe yabonaga bidakwiriye. Umunsi umwe ku wa mbere mu gitondo, Mugisha yajyaga ku ishuri anyura mu nzira y'igitaka. Ageze munsi y'igiti cya jacaranda kirimo indabo, ahasanga inshuti ze ziseka cyane. Umwe muri bo aravuga ati: "Uyu munsi turasiba ishuri tujye gukina ku mugezi." Mugisha yumva aguye mu kantu, kuko yari azi neza ko ibyo bavuga atari byo, ariko kandi yashakaga kumera nkabo. Ako kanya yibutse ibyo mwarimu wo ku cyumweru yari yabasomeye ejo hashize avuga ati: "Ntimukigane imibereho y'isi, ahubwo muhinduke bashya mu mitekerereze." Mugisha yitsa umutima, avuga buhoro ati: "Imana ishaka ko ntekereza mu buryo bushya, ko mpitamo icyiza." Nuko Mugisha avugana ubutwari bwinshi ati: "Njye ndajya ku ishuri, nicyo gikwiye." Inshuti ze ziratangara, ziramubaza ziti: "Kubera iki se?" Arazisubiza ati: "Kuko nshaka gukurikira inzira y'Imana, singomba guhora nkora ibyo abandi bakoze." Mugisha atangira kugenda wenyine n'umutima ukeye, ariko akigera mu nzira yerekeza ku ishuri habaho ikintu gitangaje. Inshuti ye Kwizera imusanga yiruka, iramubwira iti: "Mugisha, ntegereza nze ngusange, kuko mbonye ko ari wowe wahisemo neza." Mugisha araseka ati: "Reka tugende twigana." Uwo munsi Mugisha yumvise ikintu gishya kimurimo, imbaraga nshya zituje kandi nziza ziva mu kwemera ko Imana ivugurura imitekerereze ye. Guhera ubwo, buri gihe iyo yagombaga gufata umwanzuro, yabanzaga kwibaza ati: "Mbese ibi bihura n'ubushake bw'Imana bwiza, bwemewe kandi bwuzuye?" Hari igihe yakoraga neza n'igihe yakoraga amakosa, ariko buri munsi yakuraga mu bwenge no mu guhitamo icyiza. Ku mpande zose n'inshuti ze zatangiye kumwigiraho, atari ukubera ko yabibategetse, ahubwo kubera ko babonaga umunezero n'amahoro byari bimurimo.